ubufatanye mpuzamahanga cyo bita multilateralism aho tugomba gukemura ibibazo twese hamwe turi ibihugu byinshi ijana na 23 bigize iyi si ariko ari ibibazo byugarije iyi si mwabonye ibibazo by'intambara n'amakimbiranye mu mpande zose zo ku isi ntabwo bishobora gukemuka hatabaye ubufatanye hatabaye ibiganiro hakaba rero n'ibindi bibazo bijyanye n'igihe tugezemo ibibazo by'ikoranabuhanga ibibazo bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ibyo ni ibibazo byose bidushishikaje twe nk'u Rwanda twebwe rero n'ibyo byo tuzavuga bijyanye no ku no guteza imbere ubwumvikane n'ibiganiro hagati y'ibihugu ari byo multilateralism ukomeje kuri uko mugomba gufatanya hagati n'ibihugu ubwo leta no mitinga mu tariki ya bigari byo muri Afurika aho u Rwanda ruherereye bitewe n'amakimbirane akomeje kuba hagati y'u Rwanda na Congo nize ngamba zihariye u Rwanda ruri gufata mu guhosha amakimbirane no kwimakaza amahoro arambye mu karere hari ibiganiro bya Rwanda nk'uko mubizi aho umuhuza Angola afasha u Rwanda na Congo kuganira kuri iki kibazo ubu nibyo tukirimo ntabwo ibibazo birakemuka ariko turizera yuko uko ibiganiro bigenda byigira imbere uko umuhuza agenda bigiramo uruhare rugaragara ko mu bihe biri imbere tuzagira icyo tugeraho nkuko bivuze ibiganiro bimaze kuba igihe kinini n'iki umuryango w'abibumbye wagombye gukora kugira ngo ibintu bishobore kuba byiza umuryango w'abibumbye akenshi ushinzwe amahoro mpuzamahanga hari ibyo ukora byo kohereza ingabo mu bihugu izi ingabo zo kubungabunga umutekano zo bita peacekeeping operations hari ibindi ukora bijyanye n'iterambere ariko twebwe dushyigikiye rwose uruhare rugaragara rw'umuryango w'abibumbye kandi tukaba twizera ko uyu muryango kuko ni umuryango wacu ni twebwe tuwugize ko uzakomeza gufasha ibihugu by'isi gukemura ibibazo by'amakimbirane no gukemura ibindi bibazo bijyanye n'iterambere ibibazo bya climate change imihindagurikire y'ikirere n'ibindi bibazo bigomba gushakirwa umuti ku rwego mpuzamahanga u Rwanda rwakomeje kumvikana ko rushyigikiye umutwe wa M23 ukabihakana nyamara iyo habaye ibiganiro hagati ya Congo u Rwanda rugomba kuba mu biganiro ni iki mufite kuba mwavuga ku butegetsi bw'u Rwanda ni iki mwasubiza kuri icyo kibazo cy'uko mushingwa ukabihakana ariko ukagaragara mu biganiro bihuza ibihugu byombi ibiganiro tujyamo ntabwo ari ibiganiro bya bigenewe imitwe yitwaje intwaro y'uburasirazuba bwa Congo twese tujya mu biganiro hagati y'u Rwanda na Congo nk'ibihugu n'umuhuza ari we Angola dufite ikibazo cy'umutekano cy'uyu mutwe w'abajenosideri wa FDLR ufashwa na leta ya Congo ndetse wanashyizwe no mu ngabo za Congo niyo mpamvu twe twashyizeho ingamba zo kwirengera nk'igihugu twebwe iki kibazo kidushishikaje ni ikibazo kijyanye n'umutekano w'u Rwanda iki kibazo rero cya 23 ni ikibazo cy'abanyekongo ni umutwe w'abanyekongo urengera inyungu za community y'abanyekongo kandi nk'uko mubizi icyo kibazo cya M23 iriho ubu ngubu cyari gihari hashize imyaka irenga 10 muri ko muri 2012 na 2013 uwo mutwe wari uhari ari kubera ko ufite ibyo urengera ariko ikibazo ntabwo cyakemuwe mu mizi habaye intambara ntihagira igisubizo cya politiki gitangwa kugira ngo ikibazo gikemuke burundu nize nzitizi nakunze guhura nazo mu byerekeranye no kugira amasezerano y'amahoro arambye ni ibibazo bibiri ikibazo cya mbere ni ubushake buke bwa guverinoma ya Congo kuko uko twigira imbere badusubiza inyuma ibyo batubwiye ntabwo babyubahiriza donc ubushake buke rwose buragaragara wese kandi butangiye no kugaragara umukuza hanyuma icya kabiri ni ukudashaka ku ruhande rwa Congo gukemura ikibazo mu mizi kuko ntabwo ikibazo cy'abanyekongo b'abatutsi abanyekongo bavuga ikinyarwanda gishobora gushakirwa umuti hakurikijwe intambara hashingiwe ku ntambara cyangwa se ikibazo kikana ntikinahabwa agaciro ni ikibazo kigomba gushakirwa umuti hashyizweho ibiganiro
byeruye hagati ya leta ya Kongo n'uwo mutwe wa M23 uharanira inyungu zabo banyekongo.